Inkirigito. Dukirigitane. Tubasetse. Hati wowe iteka ryose urambona ugahita useka. Ni wowe wabizanye. Ni wowe wabitangije kandi nzi neza ko bitazanarangira. Ni byiza cyangwa ni bibi? Nkubonamo ibitwenge nyine ndakubona ngo mva nyine biraje. Ni byiza se cyangwa ni bibi? Ni byiza cyane kuko n'ubu nditeguye. Reka ndahata nanjye rero umunwa ndawufite. Kagira inkuru rero. N'umunwa wo kuzibara. Shamva. Niba ari umuntu narawukoze. Ariko buriya nanjye muri Zamburi nkomeza ntemberereyo. Abantu baho bankorera umuti. Ari izindi se wamenye zaho? Ngo biki? Umutipe umwe yabwiye umukobwa ati sister ngwino ngutere inkuru. Umukobwa nawe aragenda aratega barayimutera sha. Ahore? Nibyo? Cyane. None se biki? Yateze iki? Yateze amakwi. Ko none se inkuru zinyura. Ndabyumva. Kambyumve data we ya inkuru zica mu makwi nkuko bivuze. Hanyuma sinto zice. Intoya rero buriya wasanga zica mu mutwe mu minsi yashize. Ariko ziko zica mu mutwe. Mu minsi yashize ntabwo yuka ka gakobwa bita Matibori kandi kambara intoya izi vitamine karu gahirutse kunama gagiye gutora umuhoro bahita bakareba mu mutwe bahita babona ingofero kambaye. Biki reka nkubwire baba we imbavu z'abandi icyo nzi icyo uzazibazwa. Reka twikomereze da. Reka dukomeze sha iby'imbavu se ubu njye mba nshaka kuzishwanyagurika. Ubwo umukobwa rero bamaze kuyimutera ubwo hashize ukwezi ategereza babashyitsi baruta araheba. Igihe kimwe rero ari kumwe na wa musore barimo baganira. Ubwo waba w'umusore bari batetse ibishyimbo noneho kwa kundi bizamura kuka bwa mbere uwo mukobwa ikiruta bagitaha imbere y'umusore. None se ubwo ubwira ubwo umusore yitwaye ate? Umusore yahise avuga ati mva ati Iruka nk'iri ngiri ndiheruka ikirunga cya Nyiragongo cyasatse. Ati mu Gifaransa iyo bavuze eruption volcanique baba bavuze iruka ry'ikirunga. Ati riryo ndaryita eruption gifunike. Ariko none yaje naragenze ndabona yanize terime nyinshi ariko iyoyo ngeri eruption gifunike. Urumva voruka volcanique yego gifu gifunike. Ubwo nizere ko tubaniki. Hanyuma ubwo umukobwa yavuze ati we ati reka kuzana amaterima atabaho ahangaha. Ati ibi byose ni wowe wabiteye. Yego. Ati wowe watumye barugigana batansura none dore nta mutekano mfite. Ati byambujije amahoro. Ati kandi ubiyonza kubabona ubumba ndi mu mudendezo. Ubwo ari nako asakuza cyane. Nana w'umuhungu yavuze ati wibeshe de cucaka. Ati ntabwo ari njye wabiteye. Ati njyewe narahinze byonyine hanyuma bashiki banjye na mama nibo babiteye. Ati cyakora ikintu nakoze ati bigeze nk'igihe cyibagara ati nibwo twasubiranye. Ariko rero ubu nuko yamusubije. None se ubu bisi byarangiye umupira ubwo w'umunagiye wenyine kandi barawukinanye ari babiri bisi. Urabyumva nawe yahise awumunagira ariko umukobwa nawe abincakura yabonye bawumunagiye yego ahita wambara. Imvura itaza kuga igasanga atifubitse dore ko ngo yari inakubakubye nyinshi.
kandi koko service ndabyibuka neza gutya nanjye nari impari imvura yari yakubye ari Zamburi se nawe utembereye koko mana yanjye icyo gihe nari impari imvura yari yakubye ari nyinshi nyine igiye kugwa uko byagenda kose nyine birumvikana yari nyinshi cyane none se yari igiye kugwa yarangiye sitaguye yaraguye aha ubwo nanjye guhita ngufata ubwo iyo mbwira uti byarangiye itaguye nari guhita menya ko muri Zamburi ntaho uzi kubera ko uwo munsi iyo nkoko ngo yaraguye igwa nabi ihita ivunika noneho ivunitse ubwo umukobwa yahise ayifata ayijyana ku isoko ngo hati itaza gupfa ikamutera ubusa nibyo koko ndibuka neza ayijyana yayijyanye itavuga icecetse ituje nuko agezeyo akagira ngo yapfuye akigerayo yahingukiye kuri ba bakanishi koko dore ko baba bayaga baravuga bati zana hano tugufashe bamusamira mu kirere icyo gihe rero uzi ukuntu byagenze uwa mbere akiyifata yarayirebye asanga ni ntaraga ngo icyatumaga itavuga ngo bari bashyizemo amabuye bayicurika none ubwo urumva umukanishi we nta kuyikora kundi ahubwo yahise acurukura amabuye ubwo nyine ayisubiza nyirayo rero ngo yayigaruye mu rugo ariko mu kuyigarura cyane ubundi ntabwo yari kuyishobora yanywaga nk'ishaje kabisa kandi koko muri icyo gihe esanse ngo yari ihenze kubi ariko buriya abantu ntiboroshye ugira ngo nubwo yari ihenze yasibaga kuyinywa mva yarayinywaga ikamusinda ariko akanga kuyiva ngo ayivaho wayivaho buriya ngo wayigezeho iramuryohana ikamurarura maze si ukuyishingaho igashiduka bya impanga z'indaro batazagufunga ubu ngubu ntabwo bakivuga gutyo ngo mu mvugo iboneye ngo basigaye bavuga ko runaka yabyaye impanga z'urukundo ese ni uko byitwa ni uko nguko ubwo nyine nari nyirashe gusa barayikunda koko ariko wabonye ukuntu ifite abakunzi benshi kandi buriya hari amakuru badafite buriya ngo iyo uyiriye itatunganyijwe neza ngo ibihiye neza ngo ishobora kukurahiraho kwimikaga abantu batanena na kiriya kizuru cyayo sha ibivuta byayo umwanda igira ibishyimbo wanjye sigaho abakunzi bayo batazakutera amabuye bantera amabuye ntabwo ari uko basigaye bayita uzi ukuntu basigaye bayita basigaye bayitiranya na za modoka za benzi noneho mu kugataga neza bakagahindura gato bakakita bakuzuza ubwo benzi ntoya ariko ngo gashobora kuba keza buriya ngo iyo ugakoresheje neza ngo gashobora kukurinda indwara nyinshi zitandukanye zandurira mu guhuza ngo gashobora kukurinda indwara nyinshi zandurira mu guhuza ibipande by'umubiri bya hariya hepfo mama yanjye ariko se shaho kugira ngo abakazanye se izindi mpuhwe n'urukundo badufitiye reka baje gukuraho umunezero rurema yari yahaye abantu none se sebishye barase kuko niba bari kuturindira ubuzima we ayaya baje gukuraho umudendezo rurema yari yashyiriyeho abantu
ariko cyane cyane hagamijwe gucuruza urupfu kuri bamwe. Bakuremera ibyago zamara kugushegesha ari nako bigukuraho bamwe mu bawe. Batari ko hano dufite imiti igabanya ubukana gusa nta ya burundu nta n'inkingo dufite. Ubwo gahera ubwo wishyura we ubuzima bwawe bwose kandi ko bati rero buriya kugira ngo utanduza abandi hano twagukoreye akantu ko kwifashisha ubwo nako kakishyura mbese niba agafaranga kandi kugira ngo wumve ukuntu bakaze sha buriya bo ngo birabatinya ntibyabubaho ariko se birabatinya se koko yababa we I'm not very sure about that but I think so. Yewe sha uru rubanza rero ni urwa rurema pe kuko twebwe ntacyo twabishoboreraho pe. Bana wenyine nibizi nawe ubundi bariya bawera sha rekana n'abafite nibizi ni nayo zabikemura. Nshuti bakunzi rero iyi yari inkirigito nkuko nkomeza kugenda mbibabwira mujye aho ngaho muri comment ni umwanya wanyu wabagenewe mutubwire niba ibi bintu bikomeje kubashimisha cyangwa se niba mubona hari ibyo twakongeramo kugira ngo bibashimishe kurushaho nabyo mubitubwire. Ufite inkuru rero itangaje ufite uzi gukina comedy ushaka kugirana natwe ikiganiro ufite ubuhamya se cyangwa se ushaka kuduha akazi ko kwambika abanyeshuri kuko tudodera abanyeshuri ushaka se kuduha akazi ko gushushanya mu bigo by'amashuri imfashanyigisho z'abanyeshuri cyangwa se n'ahandi kwamamaza n'ibindi waduhamagara kuri 0788259948 cyangwa se 07802220 wana izo nimero zombi ziri no kuri WhatsApp wanatwandikira no kuri email yacu jadoartist@gmail.com. Turabakunda. Ciao ciao. Hasta la vista. Ciao. Jado Artist Official ku isonga.